a <silence> tugate ubasa tunabifurize kugubwa neza mwemukurikiye ibiganiro bya televiziyo y'u rwanda muri uyu mwanya ndiba rero reka iyo ndanga kiganiro umaze kwimenyera ni rwa rubuga rw'abanditsi ni wa mwanya twise inganzo y'umwanditsi aho twakira abanditsi b'ibitabo tukakira n'abasomyi babyo kugira ngo twumve igikubiye mu mizingo inyuranye y'ibitabo abantu baba bafatiye umwanya bakandika muri uyu mwanya dufite igitabo kitari na gito ni igitabo cy'amapaji magana atanu makumyabiri nabiri igitabo umwanditsi yise intwari y'izahabu intwari y'izahabu ni igitabo kitari gito nkuko nari mbivuze ni igitabo ariko usanga gisanganya gihuza ibihe byo hambere n'ibihe turimo muri iki gihe mu rwanda cyane ariko kikibanda ku miyoborere y'igihugu mu bihe bitandukanye ari byo mu bihe byo hambere ari no mu bihe by'ubu umwanditsi wacyo ni nsanzabera jean de Dieu turi hamwe muri iki kiganiro tumuhaye ikaze murakoze cyane kumpa ikaze murakoze iyo ufashe igitabo ubonamo ibintu byinshi cyane impapuro magana atanu na zingahe ntabwo ari nke ariko reka mpere ku bintu umwe wanditse mu gitabo nk'iki hari aho wanditse ugira uti amaraso ntasaza arasakara bashaka kuvuga iki icyo nashatse kuvuga ni amaraso ntasaza arasakara kuko amaraso yayo uri w'uyu munsi n'ubundi akomoka ku bakurambere bakubyaye ntibisekuruza by'uruhererekane amaraso agenda ahererekanya bishaka kuvuga ngo icyuri cy'uyu munsi ushobora gusanga ari cyo sogokuruza wawe yari cyo cyangwa sogokururuza imyaka magana magana mu bihe byashize icyo bishaka kuvuga ngo amaraso yawe ufite ubu hari abandi bakubanjije bari bayafite niyo mpamvu amaraso ntavaho ntapfa ntasaza arakomeza ibihe igihumbi tutabasha kubaho ubwo si ninjira neza mu byo wanditse bitari na bike nanone uragira uti isuku igira isoko umwanda ukagira akazu uwo ni umugani w'ikinyarwanda ni ukuvuga ngo ibyiza bigeraho bikomoka n'ibibi nabyo bikageraho by'ibanda bishaka kuvuga ngo nibyo nta ntabwo ari ibanga si nta n'ubwo ari n'ibintu bivuzwe gake ushobora gusanga umuryango urabayemo ibibi byinshi bigahererekana imyaka magana ngari n'ibyiza nabyo bikava mu muryango umwe bigahererekana imyaka iyi niyi ni uko waba ureba uno mugani ugerageza gushimangira ibyiza ariko nanone upfobya ibibi isuku igira isoko umwanda ukagira akazu ibyiza bigeraho biva n'ibi bikageraho byibanda wakoresheje mu nyito y'iki gitabo ijambo intwari y'izahabu kuki aya magambo kuki iryo buye ry'igiciro izahabu ni ibiyobyigiciro rikunze gushakwa n'abantu benshi ni ibuye rihabwa agaciro igihugu kirifite ntikibatwa n'ubukene gihora cyihaza muri byose ariko iyo nyito ahantu nyikomora nyikomora mu banyamategeko niho bakunda kuvuga ngo itegeko ry'izahabu ndetse na kiriya gitabo benshi batunze cyitwa muri bira ahantu havuga ngo itegeko ry'izahabu risumba yandi urukundo kuko ngo izahabu ni umuntu cyangwa ikintu kirenze kuba ikirenga ariyo mpamvu nasanishije imyandiko ziri muri iki gitabo nkita intwari ya kibana u rwanda rukongera kubaho Nyigiranya na perezida wa perezida paul kagame nk'umuyobozi w'ikirenga umureba kure waje utumukeneye mugiranya niyo zahabu namugiranyije nk'izahabu ku mpamvu ebyiri icya mbere izahabu ni ikintu kirenze kuba ikirenga ni ukuvuga ngo ni intwari irenze kuba ikirenga ikindi cya kabiri izahabu nk'ibuhe ry'igiciro ibuye ry'igiciro cyinshi abarifite ntibabatwo n'ubukene nawe ubwe tumubara nk'ubukungu dufite mu miyoborere mu gukunda abaturage mu mubanye n'amahanga mu kugena ahazaza h'igihugu ku buryo ntacyo abanyarwanda dushobora kuvuga yuko dukenye niyo mpamvu rero yatumye icyo gitabo nkita ngo intwari y'izahabu ya u rwanda rukongera kubaho muri iki gitabo cyawe abo wisaba kuri ambere mpangarwanda ni ubu bavuga bose hari bamwe wagiye uhitamo amazina yabo ukayagarukaho ukongera ukabisanisha n'igihe turimo ku ki impamvu yabiteye na wahise mushingiye kuki ki ndagaruka kuri rya jambo twavuze ngo amaraso ntasaza arasakara nongeye kugaruka na cya kibazo wambaye ngo umushinga wo kubaka u rwanda buri iteka ryose uwawuteguye yagaragaje ko umurongo wawo udashobora guhinduka kereka igihugu gihindutse niyo mpamvu hari igihe imyaka yashize ari mirongo icenda n'icyenda urwanda rurimo gusenywa ubwo gihugu cyari cyahindutse ariko ubwo cyagarutse ku murongo uhera muri icenda n'icenda hera muri igihumbi magana inani icenda gatanu kugeza muihumbi maganacenda mirongo rwanda nakane dawaurimo gusenywa rwaataye umurongo ibyo biragaragara cyane muri kira gitabo cyambee citwa intwaro zimbanza zubatse rwanda rugahama igitinyiro aricyo cya gice navuze ngo urwanda rwrubatswe rwarahanzwe rurubakwa rurasenywa rongera urazuka bumva ko ibyo bice ko ari bine bifite ibibariro niyo mpamvu rero ngenda mvuga nti ayo mateka yose icyagiye gikorwa ku mushinga wo kubaka u rwanda mu miyoboro y'igihugu gifite inkomoka ku bakurambere niyo mpamvu abo mpanga mpangarwanda se ni ab'ingenzi abakurambere abakurambere mpangarwanda ntabwo ari ab'ingenzi ni aba ni abatubanjirije mu gushyiraho uwo mushinga no kuwushyira mu bikorwa kuko burya icya mbere nk'uko nabivuze hari abawuhanze bashyiraho imfatiro nubwo tuzajya isura muri icyo gitabo ariko u rwanda rwahanzwe imyaka magana abiri makumyabiri n'umwe iyo myaka magana makumyabiri n'umwe abo bakurambere babayemo muri iyo myaka ni abami bagera muri barindwi bari barimo bahanga bashyiraho imfatiro kugira ngo u rwanda ruzagire ishyikizo noneho habaho igice cya kabiri u rwanda rwiyubakwa rwiyubakwa ni ugushyira mu bikorwa za ngingo za nkingi za mwamba abakurambere bashyizeho baruhanga nk'imyaka yashize ari imyaka magana atanu mirongo inani n'itatu u rwanda rwiyubaka ari naho hanabaye n’ibitero byo kwagura igihugu igice cya gatatu rero ni igice cy’isenyuka ry'u rwanda ibintu bigasubira urudodo be aricyo gihera mu gihumbi magana inani na gatanu ikageza mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na rimwe na kane aho habaye amahano karundura ya jenoside yakorewe abatutsi igice cya kane rero ni ukongera kubaho k'u rwanda aricyo turimo ni ukuvuga ngo rero niba u rwanda rwarongera ukabaho ni uko ngo rwa wamushinga wo kurwubaka warazutse hari abakubaza bati ko nta gihe rutabayeho abavuga ko nta gihe rutabayeho arenda rukagira ibibazo ariko ruriho wemeranywa na bute cyangwa unyuranya na bute Uya icyo nemeranya naho icyo unyuranya naho ni kimwe n'uko u rwanda tuvuga ahanini ntabwo ari ubutaka kuko ubwo wari ugize u rwanda u rwanda bituruka ku nshinga kwanda kwanda ntabwo ari ahantu ni ukuntu ni uko ngo ukwanda ni ukuntu u rwanda nturugire umupaka ni uko ngo igihugu icyasenyutse ntari igihugu kitagira imipaka uzi ubu ya muntu warabyanditse uravuga uti mu mitekerereze nda n'abadukurikiye babyumve hari aho umwanditsi avuga ati umunyarwanda aho yageraga ni ho mu rwanda ni ukuvuga ngo u rwanda rw'iyo ruraho akiyo ni imyumvire we ariko hari n'igihe cyagiye kibibaho bikaba mu bikorwa kandi n'ubu biracyari mu bikorwa kuko nubwo ntandukiye ku kibazo wambaje gutangira ariko iyo bavuze ngo habayeho rwanda dayi ni ukuvuga ngo aho hantu niba bahamaze iminsi itatu bari muri ibyo biro bya rwanda day haba habaye iki u rwanda nta muntu ushobora kubakoma mu nkokora muri gahunda barimo abanyarwanda bahatuye iyo niyo myumvira y'abanyarwanda n'inzira nyinshi ni ico ubundi bishaka kuvuga no mu cifuzo cy'abanyarwanda impamvu bakise kwanda ukugira ngo kizakomeze cyaguke butagira umupaaukwaguka nuku... niyo mpamvu mm. mm. rero aho ngaho nyine mu bitekerezo abantu bavuga u rwanda rwashimwe ku butaka ariko ibitekerezo n'imyumvire ntabwo byigeze bisenyuka aho ngaho niho abantu batandukana kandi buryo iyo umutima wasenyutse ubwenge bugahuma bugahona buryo ibintu biba byangiritse abakurambere impanga Rwanda rero ari na navuze muri icyo gitabo ni ukugaragaza uburyo imiyoborere myiza yimakajwe na perezida paul kagame ayikomora ku bakurambere batangiye umushinga wo kubaka u rwanda ari nayo mpamvu agira ibitekerezo byinshi akavuga ati kugira ngo nubakire u rwanda ku nzira nziza ku bitekerezo byiza bihamye uwasubira mu mateka ugaruka kuri bamwe muri bo bavuze mu gihanga ngo ijana uvuga ruganzu bwimba uvuga kirima rugwe uvuga ruganzu ndori uvuga mutarase mugeshi uvuga igahindiro uvuga kigali rwabo ebyiri ariko amateka agaragaza ko atari bo bonyine bayoboye u rwanda muri ibyo bihe byabo mm. aba buri wese uh, usanisha n'ibihe turimo uh, kuki aribo wabonye navuga ngo bagutinze mujisho nk'umwanditsi ubundi abami makumyabii n'umunani bategetse u rwanda harimo abagiye bakurura ibikorwa by'indashyikirwa kuruta abandi mm. ntabwo icyo ari igitangaza bibaho yuko umuntu ashobora kuyobora ariko akagira abandi bamurusha niko ngubane nashatse kugaragaza abami bagera mu munani ndetse nta n'ubwo umunani gusa ahubwo ni icyenda bagiye bakora ibikorwa by'indashyikirwa na n'ubu birimo kugaruka gukorwa muri ubuyobozi bw'u rwanda kugira ngo ubashe gushinga imizi ari naho mpamvu nagenekereje hariya mvuga ngo intwari y'imbonekeragihe nshaka kugaragaza uburyo perezida paul kagame mu miyoborere ye hari ibikorwa yavomye ko ari abo bakora mbere impangarwanda babaye ibihangange bakabasha kurwubaka nawe akabigarura kugira ngo u rwanda babashe gushinga imizi reka duhere kuri gihanga gihanga yakoze ibikorwa bibiri bikomeye amateka adashobora kumwe cyane cyane ay'abanyarwanda mbere yahanze igihugu icya kabiri akura umuryango we wa bari mu busembuye mu ngoma y'urwoye rw'abazigabwe nibyo bintu uko ari bibiri akaba ari naho mubigereranya n'icyo perezida paul kagame yakoze cyo guhanga urwanda rwari rwarasenyutse icya kabiri agakura impunzi z'abanyarwanda bari hirya noni mu gihugu mu Ma, mahanga ndetse n'abari impunzi mu gihugu cyabo bakongera gusubizwa iki igihugu aho niho ngenda nkamugereranya agihangabihuzarugane mm -hmm. ubwimba ruganze bwimba nawe yabayeho mu gihe gikomeye igihe igihugu cy'i gasabo cyari gitangiye kwiyubaka gikomeye noneho ibihugu byari bituranye bya gasabo bitangira kwanga u rwanda aravuga ati igisaka kirimo kiranyanga ubwanacyambwe mu majyepfo mu majyaruguru hari indorwa mu burengerazuba hari uburize ariko hari harabuze kimwe cyakumimba rutsinga ugitere ruganzi ubwimba aravuga ati reka nanjye mbatere noneho kugira ngo u rwanda rugire ubusugire icyo gihe nibuhatangiye ibitero byo kwagura u rwanda no kuruhuza na rero naho ha, hagaragaza uruhare yagize ubundi u rwanda uko rwari ruteye eka mbivuge hanze hari intara nazo zimeze nk'umu mpunzi hari intara ya uganda hari ya kenya hari yurwanda rwanda hari y'uburundi hari tanzania hari ububirigi hari kanada hari intara zi zigeramu icumi zafashaga kugira ngo zihuze ibikorwa by'impunzi izo wagiye wandika ngo bari barazise amazina ya rufabe izara rufabe abeze itonde ry'inyuguti noneho hakaza n'uturere twari twarahanzwe mu rwanda natwo twari tumeze nk'igihugu hari nka kiga hari eee buganza mu gahima ndyarya hari ndugandyarya hari icyangugu mu mahanga ibyo nabyo byari ibihugu kigali kigali nawe yabarirwaga muri ntuza muri buganza gahima ryarya ibyo nabyo byita ibihugu ibyo nabyo byara ibihugu niko byari biteye urumva ko perezida paul kagame mu rugamba rwo kwagura igihugu yashakaga guhuza ibyo bihugu kuko byari ibihugu kuko ni imyumvire yari ahindutse ni ikintu kibigaragaza aho rero niho asanisha agira ibitekerezo bihamye bikomeye asanisha na ruganza ubwimba watangiye ibitero byo kwagura igihugu no kugihuza kwa kirima rugwe kirima rugwe yakoze ibintu ibikorwa bigera muri bitatu cyangwa se bine asanishwaho na perezida paul kagame icya mbere niwe washyizeho inkiko zabaye mu rwanda rwo hambere ubundi rukiko rwa mbere tuzi mu muteka y'u rwanda ni urukiko rw'abami urukiko rw'ibwami rwa urw'ikirenga rwahanzwe na gihanga ariko bigeze kuri kirima rugwe abona abaturage amaje kuba benshi amaje kwigarurira uburizi hano niho izindi nkiko hariho urukiko rw'umuryango urukiko rw'abunzi urukiko gacaca hakiyongera urukiko rw'umwami izo nkiko uko zihari ni n'ubu zaragarutse ngira ngo muzi amateka y'u rwanda uburyo gacaca yagarutse igakiza byinshi muri jenoside muzi aho abunzi bageze bagabanya ubutinde bw'imanza mu nkiko aho ngaho niho turari tukareba ngo yagiye kuvoma ku isoko murage ya kiri marugwe azana inkiko zunga ikindi cya kabiri ruganzu nako kirimarugwe ni washyizeho ibyiciro by'ubudihi biribona byabiciye bigacika mu rwanda no mu mahanga bira by'ubuhutu butwa n'ubututsi byashyizweho na kirimarugwe ariko wabishyiriraho ku nyungu z'igihugu kugirango amenye abari hasi bazamurwe abari hagati bahabwa imbaduko abari hejuru bafashe igihugu kukizamura mm. ikindi yazanye tuta, eh, tuta nubwo tutagitinda ariko gikomeye cyane niabatangabohamya mu rubanza ni wazanye ibintu byo kuvuga ngo tanga umugabo ni igitekerezo kirekire cy'abantu babayeho kiri marugwa agiye kwima ingoma abagabo bagiye kurasa inyamaswa umwe arayibanza undi arayisonga kera mu rwanda rwo hambere uko byagendaga uwayibanzaga niwe wageneraga uwayisonze bageze ku rubanza baraburana icyo gihe hari uwitwa gacenge cya nyakesa yari se wa kiri marugwe wari waragiye ingoma kiri marugwa atarakura urubanza rumuberana inzambi bamukubere cyane rangije atari ko kariya gahungu uko ndeba kamajije guca akenge uwagahamagara akakaza akagaca urubanza ubundi nk’agaha n’ingoma ngoma ni uko ngo guca urubanza mu rwanda rwo hambere ryari isuzumiro ry'ubukure cyane cyane ku mwama ugiye guhabwa iki ingoma noneho baraza kirimo rwamutekerereza iby'urwo rubanza arangije aravuga ati ngaho se sinimumbwire umutangabuhamya wari waruhare ibyo bibe umwe mu bari bahari avuga ati uriya mugabo yari ahari ni ukuvuga ngo izi ni umugabo rihita ryinjira gutyo mu butare bw'abanyarwanda biba iteka yuko nta rubanza ruzajya rucibwa rudafite umutangabuhamya ariko nabo ahita yitwa umugabo n'iyo yaba umugore yitwa umugabo kuko byavuye kuri urwo ryo jambo ngo uriya mugabo yari ahari ibyo biba ibyo ngibyo ubucamanza ubona dufite mu rwanda rurimo abagabo ni buva ikindi cya gatatu cya kane gikomeye ariko tubihuriyeho n'andi mahanga n'ibindi bihugu niyo n'ibindi bihugu ariko bwo byangwa witinesizi ariko ibyo birahuye ariko cyane cyane aho byakomotse niho twebwe tureba mu mateka y'u rwanda ikindi rugo yakoze gikomeye icyo bita gukumira icyaha kitarabwa ate ukuntu yabikoze yaravuze ati nubwo maje gushyiraho inkiko ariko nta nubwo nkwiye kugwiza abanyabyaha mu gihugu aravuga ati ni gute ntiyashyiraho kirazira yatuma abantu bataba abanyabyaha nibwo yashyizeho iriya sisiteme duhora tuba yitwa ngo guhana igihango ku mwana cyangwa gucakunda navuga ati buri munyarwanda ntirasange kunda ubundi anywe amaraso ya mugenzi we bahane ibyangombwa bavuga ko batazahemukirana icyo gihe ubu ubibona ko ari ugukumira icyaha ni ugukumira icyaha kitaraba kuko ngewe nawe nawe baroni twarahanye igihango tugacakunda tukanywana amaraso iyo agenga gukumukirane navugaga ntibarore twahane igihango mu byo nkura byose si ibyiza ntekereza nkatekereza abarore nawe akantekereza ibyo byakumiriye ibyaha mu gihugu u rwanda urumva ko mm. ni nabyo dufite muri iki gihe byitwa bya polising communit gukumira mm. icyaha k'itarabo mm. ayo ni amateka y'ubmuvumbuzi witwa kirimarugwe wo mm. mu cya magana atatuhanyumaanu reka tugaruke muri iki gitabo mm. nubwo n'abandi twavuze tu wavuze mm. turabagarukaho nabo usobanura kuri iki kiganiro iki gitabo cyawe aho ubusanisha ibikorwa byabo n'ibiriho ubu ariko wagarutse no ku mazina yo muri bibiriya mu mazina ya bibiriya uvugamo wagiye kuvoma ku buhamya bwa burahamu kuri yakobo kuri musa ndetse na yezu kirisitu na salomo ababo baza batemura uyu mushinga w'u rwanda uko biri kose iyo mfata amateka y'isi ngira ngo ubushize twanagane no ku gitabo cyitwa intwari z'ikirenga zahane kubaka isi nziza ngerageza no gufata umuntu iyo ngiye kumwandikaho nkamugeranya n'abandi bo mu rwego rw'isi kuko bari n'intwari mpuzamahanga burya hari intwari z'igihugu hakaba intwari z'akarere n'intwari mpuzamahanga isi yose ihuriraho ni ukugira ngo ngaragaze uburyo intwari urugamba zirwana akenshi ushobora gusanga bagira ibyo bahuriraho kandi ugasanga nubwo umwe yari urwanya atya umwe akarurwana atya ariko icyo bashakaga cyari kimwe erega ubundi burya nubwo abantu batareba kure isi ni umudugudu umwe burya ushobora gusanga ibyo abanyamerika barwana nabyo n'abanyarwanda turwana nabyo ahubwo imirwanire igatandukana kandi wareba ugasanga n'ibibazo dushaka gukemura ahanini binasa ubu nibwo ntangiye kubibona aho ubona ukurikirana nk'amakuru ukumva ngo harimo kujyaho isoko rusange rya afurika urujya n'uruza uko ni ikintu kirimo kwikora ahubwo harabuze imbarutse ni cyo kikwereka ko isi ari imwe aho ujya kumva ukumva nka singapuru yavuze ngo abanyarwanda bazajya baza muri singapuru nka bene gihugu umva ko hari harabuze ababishyiramo nyuma bamufata umwe ntamuhuza n'undi nkaba nkavuga nti uyu nguyu kuko azwi reka mugereranye n'iby'iwacu kugira ngo babone urugamba abanyarwanda turwana urwarirwo n'uburyo twagiye turutsinda ariko nka muso yaciye mu butayu yanyujije abantu mu butayu ubwo reka dufate nka musa turinde abandi bose turi bubagaruke abavanye mu buretwa mu misiri ku ko dushobora kuba hari n'abadukurikiye batabyemera batyo kandi nabyo urebye ni amateka yabendeyeho nta mwanda bayatindaho bambutse inyanja baciye mu butayu baragiye bageze mu gihugu cy'amasezerano ibyo bihura hehe n'amateka y'u rwanda n'abanyarwanda cyane ko uvuga ngo ibyo byabayeho ndabirebera mu isura y'ibyo turimo uyu munsi erega burya impamvu mbivuga ntuhere no kuri gihanga abakurambere ba gihanga bageze mu rwanda hasaga kuri ubutaka bw'u rwanda dufite hasaga muri za magana arindwi baragenda bacumbika mu gihugu cyitwa gurweya rw'abazigaba hariya muri za gatsibo bahamara imyaka magana atatu bari bacumbitse barangije barambuka bahanga igihugu cyabo ahitwa Gasabo mu gisigara cy'ubutaka bwari bwaranenwe n'ibindi bihugu n'ibyo bumva baracumbitse mu gihugu kitari icyabo barambuka bajya mu gihugu cyabo cy'isezerano cy'igasabo barahanga bagira gakondo ubwo ni uburyo bwa mbere ubundi buryo bwa kabiri navuga ubutayu banyuzemo ni ubuhe ubwo ubutayu banyuzemo uya burahari kuko bamaze amezi agera muri atatu hariya kuri muhazi bashaka uburyo barambura amato yo kwambuka ngo bagere Gasabo kuko iya muhazi ni iya kera ahubwo ubu yabaye ntoya ugereranyije n'uko kera yari imeze bahamaze igihe kirekire bagira ngo bambuke bajye guhanga igihugu cyabo ubutayu rero bushobora kugaragazwa nk'ibutaka ariko nanone bukanagaragazwa n'ibitekerezo babayemo kuko kugira ngo gihanga yambukaze guhanga igasabo ni uko hari haravutse uruntu uruntu mu ngoma y'urweya kwa ba nyirarume kuko nyina yaritwaga nyirarukangaga yari nyimushiki wa nyamigezi yakabije umwami wo mu mubari baravuga bati uriya muhungu bagiye kuraguza barababwira bati uriya muhungu wanyu uriya mwishywa wanya azabambura ingoma batangira kumwanga gihanga nawe ara bimenya amarana igihe nabo azi ko bamwanga ariko ageze aho yigira gahunda yo kubahunga aribwo yaza burya yahanze igihugu cy'i kigasaba ahunga araza ahagera gakondo icyo ni igice cya mbere ikindi gice cya kabiri tugeranyije n'ubu ngubu iriya myaka bamaze barwana bari bari mu mashyamba y'umutarana za kinigi na za butaro hariya bwari rubutayo nta kiza bahabonye hapfuye intwari zitagira ingano ikindi cya kabiri ubucakara bari barimo mu bihugu by'amahanga ni nka mu misiri ibyo ntabwo ari igitangaza nubwo buryo twabasha mm. kubigirira hanyuma mm, n'ubundi impamvu y'ikiganiro ni ugukundisha abantu gusoma ibyandikwa bazabyisomera mm. bashobora kwemeranwa nabyo cyangwa ntibemeranwe nabyo ngira ngo nk'umwanditse ibyo ngbyougomba guhora ndabizi cyane ndabizi ariko mm. tugana ku musozo mazina ruganzu mazina ruganze undori mutarasemugeshiyuha gahindiro na rwabugiri ababo barahura bate n'urwanda rwanda mu uyu munsi uretse ku miyoborere kuvuga ko bayoboye u rwanda ariko ibyo u rwanda rufite uyu munsi bihura n'ibyabo mu gihe cyabo ni bihe urugero reka mpere kuri ruganzu ndori ruganzu ndori yari afite ibintu bibiri bikomeye asangiza n'imiyoborere dufite ubu ngubu icyambere yari intiti ihanga ibishya niwe mu bami ba mbere bahanze ibishya bikomeye cyane nka urugero nka ni umufirizo wavumbuye imitima muntu aho yavumbuye umutima nda umutima rwango umutima rwana umutima ngeso umutima ntama n'umutima mpana iyo mitima yivumbura yagira ngo imufashe kugenzura umuntu cyane cyane mu butabera bw'abanyarwanda icyo ni mbere hari n'ibindi yagiye ashyiraho nka ni nawe washyizeho bino byiciro by'intwari iri iyi mpotore wacanye uruti n'umudende niwe wabishyizeho anashyiraho sisiteme na n'ubu nashimangiye c iki gitabo y'uko mu rwanda intwari ivugwa ikiriho habwa n'inkwi bitwazaneyo n'abanyamahanga ngo umuntu ajya mu bahire n'abatagatifu ari uko amaze gupfa iyo sisiteme iyo gahunda yashyizweho n'uwitwa ruganzu ndore uwitwa mutarase Mugeshi we yashyizeho ibintu bibiri bikomeye mu mateka y'u rwanda niwe washyizeho sisiteme y’imiyoborere myiza no kwegeza abaturage ubuyobozi kuko icyo gihe u rwanda rwari rumajije kwigarurira ibihugu bigera muri cumi na bitatu harimo icyenda byigaruriwe na se n'ibindi bitatu bine byigariwe n'abandi bamubanjirije aravuga ati reka ndebe uryo nashyiraho inzego zegera abaturage kugeza ubu mu mateka y'u rwanda bigaragara ko se mugeshi ari we washyizeho organigarame inzego z'ubu zigizwe n'abantu mirongo itandatu na batatu ari we ujya wumva umwami umutware w'ingabo mutwara w'ubutaka hakaza abatahira hakaza abasizi abarenze amase hakaza abisi hakaza abamotsi hakaza abavuzi b'amacumu niho haza abahennyi niho haza abahaditsi niho haza abazona inzego z'ubuyobozi zose yashyizeho kugira ngo yegereze abaturage iki ubuyobozi amaze kubona ko igihugu kimaje ibyo nibyo natwe tubona politiki yo kwegereza abaturage ubuyobozi yatangiye muri bibiri na rimwe na perezida paul kagame iryo ni iryo sano ikindi cya kabiri yashyizeho imirongo migari yubakirwaho igihugu ubukungu imiyoborere myiza iyo tuyivuzeho yashyizeho bashyiraho imibereho myiza y'abaturage ndetse hashyiraho n'intuza n'umutekano umusemugeje uyu muusemugeje burya ni nawe washyizeho uriratonde ry'abami ashyiraho amazina atanu agenda agaruka mu ngome nke ariya mazina yashyiraho ni yo yagendanaga n'izo nshingano urugero izina rya mbere ryitwaga mutara mutara bivugwa umwami w'inka yagombaga kwita ku bwami bw'inka igihe yabaga yimye ingoma niba mpamvu ubona abisangira n'ubitwa kirima kuko inka yari ifite agaciro gakomeye cyane mu gihugu noneho umwami wa kabiri yitwaga kigeli kigeli ni umwami w'intambara ushinzwe kurinda ubusugire bw'igihugu akaga ibitera mu mahanga ku buryo igihugu gihorana umutekano uwa gatatu yitwaga mibambwe mibambwe ibindi bivuga nawe afite inshingano zo ku umwami w'uburumbuke burumbuke ni ukuvuga ngo inka abantu n'amatungo nawe yateraga ibitero ariko ahanini bigamije kunyaga inka abagore n'abana mu rwego rwo kugira ngo aze icyuho cyasizwe na ba kigali bateye ibitero hanze y'igihugu uwa kane yitwaga yuhi ibi bivuga umwami w'umuriro ubundi muriro mu mateka y'u rwanda bivuga uburambe bw'umwami bumwe bw'abaturage n'ubusugire bw'igihugu kuko ngo yagombaga kumbatira igihugu umuco wacyo abaturage bacyo ntihagire umuntu ukinjirira ikindi bagombaga gukora ni uko nabo batangaga ubwenegihugu niyo mpamvu wasangaga akenshi ubwene gihugu umunyamahanga urabuhabwaga hashyize imyaka igera muri magana ane kuko yarindiraga ko undi mwami yihugeye agira ati yimikwa kandi yagarukaga mu ndorerwamo ibyo ni byo kwa semugeje hanyuma ariko wavuze gahindura na rwabugire gahindura we icyo tumukuraho cyane gikomeye ni uko ari umwe mu bami b'u rwanda bikamakaje umutima muntu n'umutima nama icyo tumuziho cyane ni ibintu bigera muri bibiri niba wadukanye gahunda ya inka Gahinda kimara kwima ingoma yaciye iteka ry'ubugira gatatu nta muntu ukwiye kuba hatagira inka nta muntu ukwiye kuba hatagira umugore nta muntu ukwiye kuba hatagira abana arangije aravuga ati udafite inka muzimuhe abwira abatware barazigaba udafite umugore mumufashe kumugira udafite abana bafite benshi mugaba abana byari byemewe u rwanda rwambere ko ushobora gufata abana ba barore cyangwa ba nsanzabera bakaba bawe burundu ari naho hacivuye iriya ndamukanyu dufite ngo gira abana gira inka gira umugore gira amata gira umugabo kugira ngo bibashe gushimangirwa mu muco no mu myumvire y'abanyarwanda babeho bafashanya icyo ni cyohanini tuzi kuri buri gahinduro washyizeho iyo gahunda ya gira inka icyo tuzi rero kuri kigero rwabugire we yabumbatiye ubusugire bw'igihugu mu rwego ruhanitse igihugu cyari kimaze kwiyubaka yahuje ibihugu makumyabiri n'icyenda bibiri igihugu kimwe ndetse n'ibyashakaga kwivumbagatanya ngo byigaranzure u rwanda nabyo arabicecikesha ibi nibyo tubona muri iki gihe amahanga ashaka gushotora u rwanda nyakubahwa perezida paul kagame agahabwa ati kirazira banyarwanda mujye mumenya ko umuntu uzajya kubatera umujugujugu azabanza w'intere ikibazo cya nyuma nkubaza tugasoza mu gitabo cyawe cyane cyane mu mu ijambo umuntu yafata nk'iri buriro hari ahandi turavuga ngo wakandagiye ibijanje by'amacupa ntananirwa ibijanju by'ibicuma iyi mvugo ite n'umutwe w'igitabo intwari y'izahabu iryo jambo ndivuga ni umugani wa kinyarwanda ushaka kugaragaza kongera kugarurira abanyarwanda icyizere twanyuze mu bikomeye ibiruhije turabirenga byagiranwaga n'amacupa ese byoroha byatunanira ni nko kubwira umuntu ngo wakandagira ijambo ry'amacupa ukandagira iby'ibicuma none ugejeje usigaje kugenda ku itatu tugereranyirize nyine icyo iyo ni imfugoshusho ni imfugoshusho ariko ubishyize mu buzima busanzwe icyo twita reyali ubuzima busanzwe abanyarwanda twavuye mu gihe kibi cy'imyaka mirongo icyenda n'icyenda u rwanda rusenywa kugeza ubwo jenoside yakorewe abatutsi abantu barashira imiryango yacu iratikira abanyamahanga barwidogamo bahora isibaniro ry’amacakubiri n’irunda koko no kudusahura none ubwo ibyo twabirenze niyo macupa twakandagiye kandi turahita njye cyo nahamya neza nuko aho u rwanda rugeze ari ibicuma turimo gukandagira ndetse turi hafi no kugera ku itapi ahantu hasa neza nuba basigaranye amacupa yaba ari mu myumvire hari baca mu kinyarwanda ngo aho ingenzi ziri ingegera ntizigurumbye. bishaka kuvuga ngo iyo abeza y'abanyabwenge abantu b'umutima bahari aba nta jambo baba bagifite ari naho mperereza nsoza kuri iki gitabo ntaho naheri niti intwari y’izahabu dufite imibereho myiza dufite abantu bakunda igihugu dufite umuyobozi uturangaje imbere udushakira ibyiza ese ingegera zagira iyihe jambo. aho niho ho nasozereza murakoze cyane hari ibyo bavuga mu zindi ndimi ngo nta cyo nongeraho ubwo mbishyize mu kinyarwanda ariko ubundi baravuga ngo no komenti reka nshimire nsanza abera jean dodye mbashimire namwe abo twari kumwe muri iki kiganiro ariko n'ibitabo byawe nabyo turabitegereje kugira ngo tubisangize abandi ibihe byiza aho muri